Mama waravuga ati giye uyu munsi ntago nari nateganyije ko nzawubona mu byukuri atayo kubona umuhungu wanjye azasohoka muri vestiaire ikipe y'igihugu bufaransa ari wambaye igitamba ni umunsi utagira ukusa azaba ari umunsi utagira ukusa ku munsi wejo Ibrahima Konate yari yavuze kugira ngo ube kapiteni n'ibintu bibiri ugomba kuba waravutse muri wowe ufitemo impano y'ubuyobozi ikindi cyakabiri ugomba kuba uri umuntu abantu bakunze abuyoboye bagomba kuba bagukunze ati bityo rero ndatanga umukandida Mike Menya umuzamu wacu ikipe ya Mirase nimero kabiri batayihaye Menya ntibayindenze nange rumva bayimpa Ibrahima Konate ati wa gatatu yaba ari Jiri Kunde ariko byamaburaburizo nabo byanze bakayiha Tchouameni bari abantu bane nyuma yuko Kylian Mbappé ataje nyuma yuko Ngolo Kanté ataje nyuma yuko Griezmann ataje Didier Deschamps yahisemo kuyiha Aurélien Tchouameni n'amahitamo meza none angaha ugereye kuri caps z'abakinyi bazabakinyi uko abantu baje nuko equipe de France majene bashyashya benshi ugereye kuri caps imikino amaze gukira mu gipe y'igihugu Somal Dembélé ramuhamagaye arahari yayi muha nawe ntwayi wowe ni wayi muha Dembélé Dembélé yawe barabantu koko ni wowe na ubwawe none se sumu na ubwe kwiyobora byaramunaniye Usmane Dembélé na ubwawe cyangwa ni wayi muha kuko niwe twavuga umukinyo ufite caps nyinshi muri aba jene bahari koko Usmane Dembélé amaze kugira muri caps 50 na mu kipe y'igihugu undi mukinyi ni Luka Digne muri aba bahamagara rimwe na rimwe aza rimwe na rimwe permanence ntayi uwo rero ntago wamara mu kapiteni undi mukifite caps nyinshi n'uyu nguyu nakunde Jiri Kunde na Tchouameni ibaranganya caps mu kipe y'igihugu Mike Menya ari munsi yabo Theos anagaragira kuri caps wangaba ubwo agiye gukina umukino wa 37 mu kipe y'igihugu Theos ntastabilije kuza muri national y'igihugu n'ikarya ryamo n'umunawe uyu nguyu agiye gukina umukino wa 37 mu kipe y'igihugu mugiye Dembélé niwe ugiye kugira caps nyinshi ko afite 56 ngira 57 Mike Menya rero bivuze rero ngo uhiturebera muri abo ngaho ariko none ugare urwego bakinaho n'uruhe numara ko urwego uhiturareba abo bari bo character urebye rero n'ubundi mu museriye n'ubwo ntabwo ariko ni wende ugerageje eno mu gene nge numvaga yuko umuntu wabona nange mu bakandida ba equipe nationale namutekerezaga menya eh unategezaga uyu nguwe na menya niba natekerezaga cyane uyu na menya rwose ariko numvaga wenda ari menya kuko nabonaga amahiki nyifite uko ari umugabo byo ni murebona ari umuntu w'umugabo ubona ari umugabo nyine ufata ibyemezo hari umuntu ubona ukabona uko agaragara ubwabyo biramugira umugabo Nategezaga amahiki menya undi nategezaga uyu nguwe nange nange dede ntabwo ntunguye Dede ntabwo ntunguye mu gufata mu gutanga burasaba ntunguye nge ntiyantunguye uyu nguwe muri aba bajene bari bahari muri aba nanyuze ngo ariko ngo Luka Tenner yaje baba kadri bose bari bagendeye vice captain yarasezeye vice captain Grizu yaragiye arasezera ubwo ntabwo ndi kugenda kuri abandi bari bagiye imbere barimo captain barimo Rivi Giroud barimo Rafael Varane barimo Igor Loris bari bagendeye rimwe Pogba ntahari ndeba rero ekipe kuntu ihagaze ndabara ntivuga se uyi Brassard takare Saliba ni muto Nino ekipi. Uriye mu bantu mbabona na ha Brassard na Saliba bamo. Ariko ni muto muno ekipi. Aracyari muto muno ekipi. Ibuse. Inde ibu. Komando. Inde konat. Komando. None ho hareba nkabasi. Dushakira ifoto ya Aurélien Tchouameni ari po tinga telefone. Tchouameni Hernandez. Turebe ko ya. Tchouameni Hernandez yakabaye ko ari we wundi kuko unarebyo Brassard asa nuyifite muri Mirase. Nge nabona gari wiyikwiye. Ariko none nawe ni muto muri ekipi kuko aka bano bakinyi bose basaza mu kipe y'igihugu icyakabiri nawe permanence ntagira na ije ubu ngubu nyuma ya World Cup ugwera World Cup kuva mu kubera mukuru we kubera mukuru atangira kugira aho zigivune permanence itanye muri World Cup kuko muri ni mikino myinshi y'iki muri World Cup ahandi hose yarazaga yica kuri bande tuje cyane nahamagaro ndabona dede biramugoye ariko none uyu mujamani w'umaze iminsi ameze nkaho we umunsi ku munsi aza mu kipe y'igihugu cyaka yavunitse akayongeraho no nuko ari umukinnyi n'ikipe kinini wa Real Madrid na ikindi cya kabiri yanayimuhaye kuko no muri Monaco yarayambaraga yatangiye kwambara Brassard Monaco afite imyaka 22 ari mu kapiteni ba Monaco iyo mu Grand Frère yabaga amaze kugenda yahitaga ba kapiteni automatically wa Monaco urumva ko kantu ka Caricardere agafitemo dede rero muri uru rubyiruko beni ruhari rwose none aha ngaho warebye ukabatondeka ngera tegezaga Mike Menya nabonaga ari umuzamu nyiri ufite ikintu
ari umuzamu mwiza ufata ibyemezo unabone yari yabaye kapiteni wa Lille nawe mbona ajya muri Mirasi no muri Mirasi ubona ko ari mu kapiteni ba Mirasi ariko no gatura iyo Mirasi ni mu bande nayo ukayanaliza ukareba abakinyi barimo ni bande uriye Tchouameni ni yiyambariye njewe Saliba narebye kapiteni za Saliba mbona yatangiye kwa ku mukinyi ndugo mu kipe cy'igugu Saliba ntarakira imikino irenga 10 ari titire mu kipe biragoye. De urawo niko wabitekerezaga cyangwa nawe watunguwe. Nge na natunguwe. Natunguwe kuberako mu bakinyi natekerezaga bashobora kuba bakwambara Brassard nabonaga Teo Hernandez cyane umukinyi ubona ko ahari asanzwe yambara umukinyi wa equipe nationale no bikongeraho nawe na formation ze yanyuzemo. Ariko biza donc kurangira bayihaye Aurélien Tchouameni ntabwo ngena namutekerezaga cyane rwose no muri babiri gusa kuba kinire equipe ya Real Madrid kuba amazemo igihe kuba ari umukinnyi mukuru kuba yanaganiriye n'umutoza mbere yuko bafata iki cyemezo cyo kumutangaza nka kapiteni haba hari ibindi haba hari ubundi buryo umutoza birebamo nk'umuntu ububana nabo ubana na groupe yose muri rusange na cyane ko umutoza nabwo ari mushya bure hari igihe umutoza bari namushyaka akisanga muri iryo huriza gahita afata umwanzuro atagendeye cyane no kubumenyi bwo no kureba na dressing room yuko imeze n'iki keneye cyane ariko Aurélien Tchouameni nk'umukinnyi mukuru umaze migihe birashoboka kaza kari buze kuza kubafasha neza muri iyi mikino ubwo binavuze ko byanze bikunze agomba guhita aba kapiteni wa kabiri nyuma ya Mbappe kubera yamaze kugenda Griezmann ariko Aurélien Tchouameni mbona hari ukuntu atuza cyane mu kibuga yari marakina mbona hari ukuntu atuza cyane mu kibuga pe ntavuge ariko nuko wenda izo nshingano batazifite buriya byanze bikunze ari cy'umutoza aba yamubonyemo cyane ariko just for me mbona byari kuba byiza cyane kuri Teo Hernandez Kete buriya munsi garafuri agarutse zakwazi azakomeza kuba titiriri inde nawe nta cyaracyari mingorane nawe tuzagarukaho rasa azagaruka akiri umukinnyi azagaruka Lucas Hernandez imvune zimaze kuba nyinshi mu maguru ye pe bose nibitegure n'ubundi nyiri Brassard ajya kugaruka mu kipe cyo Paul Pogba cyane azaza se ayikuremo Mbappe nakareka cyazaba ari kapiteni w'icyubahiro nka kwa kundi Didier Deschamps ukuntu ajya bita agatavumenye igipe agende cyumugira igira na body ni kapiteni d'honneur cyangwa n'umuyobozi w'umuryango n'umuyobozi w'ikipe igipe agende cyumugira na body muri yo umuyobozi wa body n'umuyobozi w'ikipe yafata gutwara bije akabwira ati mwega ntabwo uri ngo ngabare za Brassard muri ba kapiteni mu mutima kapiteni d'honneur muri ba kapiteni bayo abandi ariko mu gibuga ari singombwa agatambaro ni kamwe kiretse babandi imwe bagiye kukagura n'unda ka yari igaragaje ari gacomekanye kazanze gafite kabise yakambe yakaguze kwita yigeze mu isoko aragahura nangiragira gucya mu ikabutura babatonetse tagafata takamba none mugiye mu rwanda no kugira ngo akambare abona basetse y'urubyiruko ikiza nuko umutoza asanzwe muri ekipa abakinnyi bose binjira bareba arabazi abakinnyi bose binjira bareba nabandi barimo barasezerana binjira mu kipe cy'igugu ni ukuvuga ngo buriya imyaka 12 yego nuko ngo iyo umutoza afashe umwanzuro nk'uyu nguyu kubakinnyi we azi atari umutoza mushyashya nkabiri wenda byabaye ku bubirigi n'abakinnyi icyo cyemezo baracyubaha kuko baba babizi kabazi kubarusha kandi ari ukeneye cyane kapiteni muri dressing room mu kibuga bijyanye nyine na karita keneye muri kapiteni ashaka kuza gukoresha cyo ngicyo ndakaba cyo cyatanga icyizere byari byasa nk'ibyateza ikibazo mu gihe umutoza yabari mushye ese nuze muho iki ndayote apomekana katana mpamagaye se zamvune za makipe bahimba ya mpamagaye ya mpamagaye ya musubije ruki badane Bramo kibira bari muri karere giravuga iti no masa bira no mezi z'amakipe arimo guhimba himba bakinyi ntabari kure. Loic Bade nima bahise muhamagara nibyo. Hari abavuga ko nubwo Didier Deschamps ari kugerageza kubaka groupe nshya cyangwa se kurema indi groupe y'abakinyi mu ikipe y'igihugu ariko hakigaragara nubundi ko harimo ikibazo cya leadership. Ugereranyije n'abakapiteni bashize, nari mwagarutse ku mazina, reka tugaruke mu kanya. Harabura amasegonda make cyane.